Amabwiriza yo gutanga isuzuma rinoze imyigire n'imyigishirize ry'Ikinyarwanda mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza. Iyi video yateguwe na REB ku bufatanye na USAID Somumenye ku nkunga ya USAID Rwanda. Iyi ni video ya kabiri ku mabwiriza yo gutanga isuzuma rinoze imyigire n'imyigishirize ry'Ikinyarwanda mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza. Video ya mbere yibanda ku gice cya mbere kijyanye n'isuzuma rinoze imyigire n'imyigishirize muri rusange. Niba iyo video utarayireba, banza uyirebe kuko biragufasha gusobanukirwa neza. Wewe wamaze kuyireba, ni byiza cyane. Reka dukomezanye muri iyi video ya kabiri. Iyi video ya kabiri rero igiye kwibanda ku gice cya kabiri kiza kwibanda ku isuzuma rinoze imyigire n'imyigishirize riteguye, cyane cyane mu bice byayo bivuga ku bijyanye no gutegura no gutanga isuzuma. Reka duhere ku kureba amoko y'isuzuma rinoze imyigire n'imyigishirize riteguye n'icyo rigamije. Iri suzuma rinoze imyigire n'imyigishirize riteguye rikorwa mu mpera y'imitwe yo mu nteganyanyigisho. Isuzuma rinoze imyigire n'imyigishirize riteguye kandi risuzuma ubushobozi bw'umunyeshuri ku mpera z'umutwe cyangwa se z'imitwe runaka. Iri suzuma riba riteguye kuko rikurikiza intambwe 5 tuza kuvugaho mu kanya. Iri suzuma rinoze imyigire n'imyigishirize riteguye kandi rigaragaza amanota buri munyeshuri yagize ndetse n'ibyiciro by'imitsindire byandikwa ahantu, hanyuma bikagaragaza ubushobozi bwa buri munyeshuri. Aya manota atangwa mu isuzuma rinoze imyigire n'imyigishirize atuma umwarimu ashobora kunoza imyigishirize kandi akayisangiza abandi bafatanyabikorwa mu myigire nka komite nyobozi y'inteko rusange y'ishuri cyangwa se akaba yanabisangiza inama y'ababyeyi. Isuzuma rinoze imyigire n'imyigishirize riteguye nanone ritegura umunyeshuri kugira ngo azakore neza isuzuma risoza igihembwe, urugero nk'isuzuma ryitwa regra cyangwa se isuzuma risoza umwaka. Ni iyihe myitozo yo gusoma cyangwa kwandika itangwa mu isuzuma rinoze imyigire n'imyigishirize riteguye? Mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza, abarimu batanga isuzuma ryo gusoma no kwandika ku mpera z'imitwe riteganywa mu nteganyanyigisho. Muri iyi mbonerahamwe turareba ubwoko bw'isuzuma, hanyuma turebe n'imyitozo igize iryo suzuma. Isuzuma ryo gusoma, muri iri suzuma hakorwa imyitozo yo gusoma inyuguti, gusoma imigemo, gusoma amagambo, gusoma interuro, gusoma umwandiko no gusubiza ibibazo ku mwandiko. Aya masuzuma rero agamije gusuzuma ubushobozi bwo gusoma neza, gusoma udategwa no kumva umwandiko. Aya masuzuma akaba ahabwa buri munyeshuri umwe ku giti cye. Noneho hari isuzuma ryo kwandika. Muri iri suzuma ryo kwandika hatangwa imyitozo irimo icyandikwa, kwandukura ibyanditswe, gucurukura, guhuza n'ibindi. Aya masuzuma yo akaba ahabwa abanyeshuri bakayakorera icyarimwe mu ishuri ariko bategeranye cyane kugira ngo badakoperana. Reka turebe ingero z'amasuzuma anoza imyigire n'imyigishirize ateguye mu mwaka wa mbere. Iyi mbonerahamwe niyo tugiye gukoresha itwereke igihe isuzuma ritangirwa, noneho imyitozo y'isuzuma, hanyuma tunabone aho wasanga amabwiriza y'ibijyanye n'isuzuma. Ubwa mbere hatangwa isuzuma rinoze imyigire n'imyigishirize riteguye ni mu mpera y'umutwe wa kabiri, no kuvuga mu cyumweru cya 12 cyo kwiga. Ahangaha imyitozo itangwa ku isuzuma rinoze imyigire n'imyigishirize ni ugusoma inyuguti, gusoma imigemo, gusoma amagambo, gusoma interuro ndetse abanyeshuri bagakora n'icyandikwa. Aho wasanga amabwiriza rero ajyanye n'aya masuzuma ni mu gitabo cy'uhugurwa cyanditswe na REB ku bufatanye n'umushinga wa USAID Somumenye. Nanone isuzuma rinoze imyigire n'imyigishirize riteguye mu mwaka wa mbere ritangwa mu mpera y'umutwe wa 5, no kuvuga mu cyumweru cya 24.
Ahangaha imyitozo y'isuzuma itangwa akaba ari ugusoma umwandiko, kumva umwandiko cyangwa se kubaza ibibazo ku mwandiko ndetse n'icyandiko. Amabwiriza yo gutanga aya masuzuma nayo n'imyitozo y'isuzuma ukaba wabisanga mu gitabo cy'uhugurwa cyanditswe na REB ku bufatanye n'umushinga USAID Mumenye. Ubu noneho tugiye kureba ingero z'amasuzuma anoza imyigire n'imyigishirize ateguye atangwa mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza. Mu mpera y'umutwe wa kabiri mu cyumweru cya 9 nabwo hatangwa isuzuma rinoza imyigire n'imyigishirize riteguye. Ahangaha hakaba hakorwa imyitozo yo gusoma amagambo, gusoma interuro ndetse no gukora icyandikwa. Aho wasanga amabwiriza y'ibijyanye n'iri suzuma akaba ari mu gitabo cy'umwarimu ku rupapuro rwa 91 n'urwa 92. Mu mpera y'umutwe wa 6 mu cyumweru cya 24 nabwo hatangwa isuzuma. Icyo gihe abanyeshuri bagakora imyitozo ku gusoma amagambo, gusoma umwandiko, kumva umwandiko cyangwa se gusubiza ibibazo ku mwandiko no gukora icyandikwa. Aho wasanga amabwiriza ni mu gitabo cy'umwarimu ku rupapuro rwa 233 kugeza kuri 235. Mu mpera y'umutwe wa 8 mu cyumweru cya 36 isuzuma rirakorwa, hanyuma abanyeshuri bagakora imyitozo yo gusoma amagambo, gusoma umwandiko, kumva umwandiko cyangwa se gusubiza ibibazo ku mwandiko no gukora icyandikwa. Noneho amabwiriza nayo ukaba wayasanga mu gitabo cy'umwarimu ku rupapuro rwa 335 kugera ku rwa 337. Reka noneho dukomereze ku ngero z'amasuzuma anoza imyigire n'imyigishirize ateguye atangwa mu mwaka wa 3. Ku mpera y'umutwe wa 4 no kuvuga mu cyumweru cya 19 isuzuma rirakorwa, hagatangwa imyitozo yo gusoma amagambo, gusoma umwandiko, kumva umwandiko no gukora icyandikwa. None aya mabwiriza yakaba ari ku gitabo cy'umwarimu ku rupapuro rwa 201 kugeza ku rwa 202. Mu gihe ku mpera y'umutwe wa 6 icyumweru cya 28 hakorwa imyitozo yo gusoma amagambo, gusoma umwandiko, kumva umwandiko n'icyandikwa. Ahangaha ukaba wasanga amabwiriza mu gitabo cy'umwarimu kuva ku rupapuro rwa 288 kugera ku rupapuro rwa 290. Noneho rero muri aka kanya murahagarika video akanya gato. Abarimu mwese mwungurana ibitekerezo ku bibazo ngiye gusoma bijyanye n'isuzuma rinoza imyigire n'imyigishirize riteguye. Ikibazo cya mbere: ni iyihe myitozo uzatanga mu isuzuma rinoza imyigire n'imyigishirize ukurikije igihembwe uzaba waritangiyemo? Ikibazo cya kabiri: ni ryari uzatanga isuzuma rinoza imyigire n'imyigishirize ryibanda cyane ku gusoma kuri buri munyeshuri? Ikibazo cya gatatu: ni hehe uzarebera amabwiriza ajyanye no gutanga isuzuma rinoza imyigire n'imyigishirize riteguye? Reka turebe intambwe zo gukoresha isuzuma rinoza imyigire n'imyigishirize riteguye. Iri suzuma twabonye ko rifite intambwe 5. Intambwe ya mbere ikaba ari gutegura isuzuma. Intambwe ya kabiri ikaba gutanga isuzuma. Iya gatatu ni ugukusanya no kungurana ibitekerezo ku byavuye mu isuzuma. Intambwe ya 4 ikaba gukora iteganyabikorwa rigamije kunoza imyigire, mu gihe intambwe ya 5 ari ugushyira mu bikorwa iteganyabikorwa rigamije kunoza imyigire. Noneho reka turebe intambwe ku ntambwe n'ibikorwa biyikorerwamo. Intambwe ya mbere ni ugutegura isuzuma. Mwarimu rero utegura uko uzakoresha isuzuma rinoza imyigire n'imyigishirize. Uteganya neza by'umwihariko igihe isuzuma ryo gusoma rizamara. Mu gusoma umwe buri munyeshuri ntakwiriye kurenza iminota 5. Hanyuma ugateganya n'igihe isuzuma rizamara muri rusange. Iyo igihe gicunzwe neza, umwarimu abaza abanyeshuri benshi bashoboka mu isuzuma ryo gusoma.
Reka turebe bumwe mu buryo umwarimu yakoresha. Hari ugushaka undi mufatanyabikorwa mu myigire wahuguwe na USAID Mumenye. Abangaba bakaba barimo umuyobozi w'ikigo, umwunganizi cyangwa se umwarimu mugenzi wawe. Noneho uyu mufatanyabikorwa akagufasha mu gihe afite umwanya. Nanone ubundi buryo ukoresha ni ugutanga isuzuma mu minsi myinshi. Ukajya utanga ibice by'isuzuma bimwe mu gihe runaka cyangwa se ku minsi runaka, noneho ibindi ukazabitanga ikindi gihe. Ikindi ni uko ushobora kubaza abanyeshuri bamwe mu gihe runaka cyangwa se ku minsi runaka, abandi ukazababaza ikindi gihe. Biba byiza kandi kuba witeguye ibintu byose wabishyize ku murongo. Ni byiza gutegura uko uzaba wicaranye n'umunyeshuri igihe ukoresha isuzuma mbere y'igihe. Ibyo byumvikanisha gutegura ameza n'intebe ebyiri, imwe y'umunyeshuri ukora isuzuma n'indi yawe wowe mwarimu. Umunyeshuri rero agomba kuba yicaye ku gice kimwe cy'ameza, nawe ukicara ku kindi gice cy'ameza murebana. Mu gutegura uko uzakoresha isuzuma kandi ugomba gutegura icyo abanyeshuri bawe bandi bazaba bakora igihe urimo gutanga isuzuma ryo gusoma ku munyeshuri umwe. Ugategura imyitozo abanyeshuri bazakora ku giti cyabo igihe urimo gukoresha isuzuma ryo gusoma. Urugero rw'imyitozo ni nko kwandika inyuguti, kwandika ibihekane se, cyangwa se gushushanya inkuru umaze iminsi basomeye cyangwa se bo inkuru bisomeye. Nanone ubashyira mu matsinda bakaba basoma inkuru ziri mu bitabo byabo cyangwa se udukuru turi mu dutabo tw'inyongera. Ikindi ugashaka umukorerabushake nka dosi cyangwa se undi mwarimu ufite umwanya akakurebera ko abanyeshuri bakora imyitozo wabasigiye. Mu gutegura isuzuma utegura icyo uzakorera abanyeshuri bakeneye ubufasha bwihariye. Birumvikana ugomba kumenya abanyeshuri bawe bakeneye ubufasha bwihariye, hanyuma ugateganya ubwo bufasha mu gihe urimo gutegura isuzuma rinoze imyigire n'imyigishirize. Ntabwo ugomba kugira umunyeshuri uheza mu isuzuma. Ugomba gutegura ibikenewe byose kuri abo banyeshuri bakeneye ubufasha bwihariye. Ingero z'ibintu ushobora gutegura cyangwa se gukenera harimo nko gukenera kongera ubunini bw'inyuguti ziri ku rupapuro rwanditseho inkuru kugira ngo umunyeshuri ufite nk'ubumuga bwo kutabona neza abashe kuzibona. Ushobora kwimura abanyeshuri bafite ubumuga bwo kutabona neza cyangwa se kutumva neza bakegera ikibaho aho bashobora kubona ibyanditseho cyangwa se kumva neza ibyo mwarimu avuze. Ushobora no gufasha abanyeshuri bafite ubumuga bw'ingingo kugira ngo bakore isuzuma cyangwa se kugira ngo bagere aho utangira isuzuma. Turacyari ku ntambwe ya mbere yo gutegura isuzuma. Gutegura isuzuma harimo no gutegura ibyo uzifashisha mu isuzuma. Icya mbere ni urupapuro ruriho imyitozo y'isuzuma. Uru nguru ni urupapuro rwanditseho imyitozo uzashyira imbere y'umunyeshuri mu gihe cy'isuzuma ryo gusoma ukamusaba gusoma. Uburyo rero urwo rupapuro ruteguye ni bumwe ku myitozo yo gusoma inyuguti, ku myitozo yo gusoma imigemo, amagambo ndetse n'interuro. Uru rupapuro urukoporora mu gitabo cy'umwarimu mu mwaka wa 2 cyangwa se umwaka wa 3 ndetse no mu gitabo cy'amahugurwa yo mu mwaka wa 1. Reka turebe urugero rw'urupapuro ruriho imyitozo y'isuzuma ryo gusoma amagambo. Uru rupapuro ruriho ijambo utangiraho urugero, hanyuma hakabaho andi magambo umunyeshuri azasabwa gusoma. Reka noneho turebe urugero rw'urupapuro ruriho imyitozo y'isuzuma ryo gusoma umwandiko. Urimo urarubona, uru rupapuro ruragaragaza umwandiko umunyeshuri agomba gusoma. Ikindi utegura mu gutegura ibyo uzifashisha harimo urupapuro rwandikwaho amanota. Uru nguru rwo ni urupapuro uzakosoreraho buri munyeshuri ukanandikaho igiteranyo cy'ibyo yakoze neza. Uzakenera urupapuro rwanditseho amazina y'abanyeshuri bari mu ishuri cyangwa se impapuro zirenze rumwe igihe ishuri rifite umubare munini w'abanyeshuri. Uru rupapuro rero uzarukoporora mu gitabo cy'umwarimu cyo mu mwaka wa 2 n'umwaka wa 3 cyangwa se mu gitabo cy'amahugurwa cyanditswe na REB ku bufatanye n'umushinga wa USAID Mumenye mu mwaka wa 1.
Reka turebe urugero rw'urupapuro rwandikwaho amanota y'umwitozo wo gusoma amagambo. Uru rupapuro nirwo nshyize hano, urarubona ruriho izina ry'umunyeshuri, aya ngaya mubona hano munsi twatanzeho nk'urugero, ukabona amagambo umunyeshuri yagombaga gusoma yose yanditsemo, noneho n'igiteranyo cy'amagambo yasomye neza aho uza kucyandika. Reka turebe urugero rw'urupapuro rwandikwaho amanota y'umwitozo wo gusoma udategwa. Uru rupapuro narwo rufite izina ry'umunyeshuri aho rijya, hanyuma kandi rukagira igiteranyo cy'amagambo umunyeshuri yasomye neza mu gihe kingana n'umunota umwe. Noneho reka turebe urugero rw'urupapuro rwandikwaho amanota mu mwitozo wo kumva umwandiko. Uru rupapuro narwo rufite izina ry'umunyeshuri, rukagira n'igiteranyo cy'umubare w'ibibazo umunyeshuri yasubije neza mu bibazo 5 yabajijwe. Ikindi kintu usaba gutegura mu byo uzifashisha harimo ifishi yandikwaho isesengura ry'isuzuma ku mwitozo wo gusoma inyuguti, imigemo, amagambo, interuro, icyandikwa cyangwa se kumva umwandiko. Iyi fishi ifasha mu gusesengura no gukora incamake y'imitsindire y'ishuri wigisha. Iyi fishi uzayandukura uyikuye mu gitabo cy'umwarimu cyo mu mwaka wa 2 n'umwaka wa 3 cyangwa se mu gitabo cy'amahugurwa yateguwe na REB ku bufatanye n'umushinga wa USAID Somumenye mu mwaka wa 2. Iyi fishi rero ngiyi murayibona, ifite icyiciro cy'amanota hagati y'9 n'10, 8, hagati ya 6 n'7, hagati ya 1 na 5 cyangwa se 0. Hari umubare w'abanyeshuri, umubare w'abahungu ukwawo, umubare w'abanyeshuri b'abakobwa, noneho bose hamwe ukabateranya, noneho tukabona n'ibyakorwa mu kunoza imyigire. Urugero ku banyeshuri babonye icyiciro cy'amanota hagati y'9 n'10, niba muri iryo shuri abenshi mu banyeshuri bari muri iki cyiciro, bisobanura ko umubare munini w'abanyeshuri bari mu ishuri bakurikirira isomo neza. Mwarimu rero uba ugomba gukurikirana abanyeshuri bagiye mu byiciro byo hasi kugira ngo nabo bagere kuri ubu bushobozi bwifuzwa. Ku banyeshuri babonye amanota 8, niba benshi mu banyeshuri muri iri shuri bari muri iki cyiciro, ushobora gutanga imyitozo nshimangira bushobozi myinshi kugira ngo bagere ku bushobozi bwo ku cyiciro cya hagati y'9 n'10. Naho hagati ya 6 na 7, niba benshi mu banyeshuri bari muri iki cyiciro cyangwa se hasi yacyo, wareba niba wasubiramo iryo somo ku ishuri ryose cyangwa ugatanga imyitozo nzamura bushobozi ihagije. Ku banyeshuri rero babonye amanota ari hagati ya 0 na 5, aba banyeshuri baba barasigaye inyuma kandi bisaba ko buri wese yitabwaho ku giti cye. Aba banyeshuri uba ugomba kubasaba gusubiza kenshi, ukabaha indi mikoro ihagije yo mu rugo kugira ngo bakore imyitozo myinshi kuri iryo somo. Mu gutegura ibyo uzifashisha ugomba no gutegura ifishi yandikwaho isesengura ry'isuzuma ku mwitozo wo gusoma udategwa. Iyi fishi yuzuzwa ukurikije umubare w'abanyeshuri bashyizwe muri buri cyiciro cyo gusoma. Ibi byiciro rero turabivugaho mu gihe turaba tuvuga ku bipimo fatizo byo gusoma. Ifishi ngiyi yandikwaho isesengura ry'isuzuma ku mwitozo wo gusoma udategwa iragaragaza icyiciro cyo gusoma cy'umunyeshuri, ikagaragaza umubare w'abanyeshuri, abahungu kwabo, abakobwa ukwabo, ariko nanone ukabateranya bose hamwe ukerekana igiteranyo n'ibyakorwa mu kunoza imyigire y'aba banyeshuri. Hari icyiciro cy'urwego rukwiriye n'urwego rw'ikirenga. Niba benshi mu banyeshuri bari muri iki cyiciro, ubwo umubare munini w'abanyeshuri bari mu ishuri bakurikirira isomo neza. Mwarimu rero uba ugomba gukurikirana abanyeshuri bagiye mu byiciro bitari iki ngiki, ibyiciro byo hasi, kugira ngo bagere ku bushobozi bwifuzwa. Hari urwego ruciriritse. Niba abenshi mu banyeshuri bari muri iki cyiciro, mwarimu utanga imyitozo nshimangira bushobozi myinshi kugira ngo bagere ku bushobozi bwo ku rwego rukwiriye n'urwego rw'ikirenga. Hanyuma hari urwego rw'ibanze. Niba abanyeshuri benshi bari muri iki cyiciro cyangwa se hasi yacyo, wareba niba wasubiramo iryo somo ku ishuri ryose cyangwa ugatanga imyitozo nzamura bushobozi ihagije. Hakaba noneho icyiciro cy'abatazi gusoma na busa.
aba banyeshuri baba barasigaye inyuma pe, kandi biba bisaba ko buri wese yitabwaho ku giti cye. Uba ugomba rero kujya ubasaba gusubiza kenshi, ukabaha indi mikoro ihagije yo mu rugo kugira ngo bakore imyitozo myinshi kuri iryo somo. Turacyari ku ntambwe ya mbere yo gutegura isuzuma, bityo kugira ngo tubyumve neza kandi mwarimu nawe uzitegure neza, reka turebe ibindi bisobanuro ku bindi bintu bizifashishwa mu isuzuma. Isuzuma ryo gusoma inyuguti, imigemo, amagambo, interuro n'icyandikwa rizakoresha urupapuro rwandikwaho amanota cyangwa se ifishi yandikwaho isesengura ry'isuzuma, kandi uru rupapuro rumeze kimwe. Mu gusoma udategwa no kumva umwandiko naho hifashishwa urupapuro rwandikwaho amanota cyangwa se ifishi yandikwaho isesengura ry'isuzuma. Ibyiciro byo gusoma bizifashishwa mu gusesengura isuzuma turabibona mu kanya ubwo tuza kuganira ku bipimo ngenderwaho byo gusoma byemejwe n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda REB. Noneho rero nimuhagarike video akanya gato, abarimu mwese nimwungurane ibitekerezo ku bibazo bikurikira bijyanye n'intambwe ya mbere. Icyambere, mu gusuzuma gusoma, uzashobora gusuzuma buri munyeshuri mu ishuri ryawe? Ese uzatanga isuzuma ku wuhe munsi? Abandi banyeshuri bazaba bakora iki igihe uzaba urimo gusuzuma umunyeshuri ugezweho? Noneho mu gusuzuma kwandika, ni gute uzategura isuzuma ryo kwandika? Ni ibihe bikoresho uzifashisha mu gusuzuma ibi bikurikira? Ubwo turavuga ibikoresho birimo urupapuro ruriho imyitozo y'isuzuma, urupapuro rwandikwaho amanota n'ifishi yandikwaho isesengura ry'isuzuma. Ni ibihe bikoresho uzifashisha mu gusuzuma gusoma inyuguti? Ni ibihe bikoresho uzifashisha mu gusuzuma gusoma imigemo? Ibyo uzifashisha gusuzuma gusoma amagambo, gusoma interuro, gusoma udategwa no kumva umwandiko, uzifashisha ibihe bikoresho? Intambwe yacu ya mbere turayisoje, noneho twimukiye ku ntambwe ya kabiri yo gutanga isuzuma. Mwarimu, menyesha abanyeshuri bawe ko bagiye gukora isuzuma ndetse unabasobanurire intego z'iryo suzuma. Ni ngombwa kumenyesha abanyeshuri mbere y'igihe ko bazakora isuzuma ndetse ukababwira ibizakenerwa. Ukagerageza kudakoresha amagambo nk'ikizamini ku buryo byabatera ubwoba, ahubwo ukabasobanurira ko ari igikorwa uzakorana na buri munyeshuri ugamije kureba uko buri munyeshuri asoma. Babwire ko ibizava mu isuzuma bizatuma ubafasha kugira ngo bamenye gusoma neza. Ibuka kandi ko uyu nguyu ari n'umwanya mwiza wo gukangurira abanyeshuri gukora cyane kugira ngo bazamenye gusoma neza kurushaho. Muri iyi ntambwe ya kabiri uzatanga isuzuma ryo gusoma inyuguti, imigemo n'amagambo ukoresha aya mabwiriza. Wandukura ibibazo by'isuzuma mu gitabo cy'umwarimu cyo mu mwaka wa 2 n'umwaka wa 3 cyangwa mu gitabo cy'amahugurwa mu mwaka wa 1. Ugakoresha isuzuma ryo gusoma inyuguti, imigemo n'amagambo n'interuro, ugatanga n'amabwiriza yumvikana ndetse ukanatanga n'urugero kuri buri gice. Uyobora umunyeshuri muri ubu buryo. Ushobora kuvuga uti hano hari imwe mu nyuguti, cyangwa se hano hari imwe mu migemo, cyangwa se hano hari imwe mu magambo. Soma inyuguti cyangwa se soma umugemo, soma ijambo. Urugero, uyu mugemo ukawerekana ku rugero rwatanzwe, usomwa ukavuga uko usomwa. Urugero, uyu mugemo re usomwa re. Urumva icyo usabwa gukora? Ukabaza umunyeshuri, urumva icyo usabwa gukora? Uratangirira hano maze uze gukomeza gutya.
icyo gihe ukagenda utunga urutoki cyangwa ikindi gikoresho ufite ku nyuguti umugemo cyangwa se ijambo rya mbere umunyeshuri agomba guheraho atangira gusoma. Hanyuma igihe umaze kumusobanurira urugero neza ukabona arabyumva, mubwire ngo tangira. Muri iyi ntambwe ya kabiri yo gutanga isuzuma, abanyeshuri bagomba gusoma inyuguti, imigemo, amagambo ari uko umaze kubaha urugero rw'uko basoma. Niba umunyeshuri ananiwe cyangwa se ajijinganyije mu gusoma inyuguti, umugemo cyangwa ijambo, mubwira akomereze ku kibazo gikurikiyeho. Icyo asomye ugikosore nk'aho atari cyo. Niba umunyeshuri yikosoye, fata ko yabikoze. Niba rero wari washyizeho ko atari byo, ugomba gucaho akaziga, ugaca akaziga kuri iyo nyuguti, umugemo cyangwa ijambo, noneho rikaza kubarwa ko ari ryo nyuma y'umwitozo mu gihe urimo gukosora. Igihe umunyeshuri arangije gusoma, ugomba kubara gusa inyuguti, imigemo cyangwa se amagambo yasomye neza, wandika igiteranyo cyayo ku rupapuro. Mu gutanga isuzuma muri iyi ntambwe ya kabiri, wowe mwarimu uzatanga isuzuma ryo gusoma udategwa no kumva umwandiko mu buryo bukurikira. Mu gusoma udategwa, ugomba kwandika inkuru ku rupapuro. Uzakenera isaha yo kubara igihe umunyeshuri azakoresha asoma. Wereka umunyeshuri ya nkuru yanditse ku rupapuro, ukamusaba kuyisoma nawe ubara igihe aza gukoresha, ndetse ukanyuza akarongo ku magambo asomye nabi cyangwa se ku magambo atasomye. Uyobora umunyeshuri rero kugira ngo abone uko akora iri suzuma. Ukagira uti, hano hari inkuru usoma, ubwira umunyeshuri, hano hari inkuru ugiye gusoma, urayisoma mu gihe kitarenze iminota 3. Nimvuga ngo tangira, uhita utangira, kandi usome wihuta kugeza igihe ngo uhagarikira. Urumva neza icyo ugomba gukora? Hanyuma ugategereza ko umunyeshuri nyine akubwira ngo yego, akikiriza ko yumva neza ibyo agiye gukora. Noneho yamara kukikiriza ukamubwira uti noneho tangira. Muri uku gutanga isuzuma rero, mwarimu ugomba gukurikirana uko umunyeshuri asoma, maze ugashyira akamenyetso k'akarongo kaberamye ku ijambo asomye nabi. Ntihagire ikintu ushyira ku ijambo asomye neza. Umunyeshuri yaramuka yikosoye, ukabara ko ari byo. Niba wari wamaze kubara ko atari cyo, wari waciyeho ka karongo kaberamye kerekana ko atari cyo, icyo gihe ufata hahandi rya jambo yikosoye ukarishyira mu kaziga, kugira ngo nyuma uze kuribara mu magambo yasomye neza. Niba umunyeshuri ajijinganyije amasegonda 3, ugomba gutunga urutoki ku ijambo rikurikiyeho, ukamubwira agakomeza. Iryo jambo ajijinganyije ukarikosora ko atari ryo. Mwarimu ugomba gukurikira umunyeshuri uko asoma, maze ku mpera y'umunota wa mbere, no kuvuga ku isegonda rya 60, ugashyira akamenyetso gafunga nk'aka ngaka ubona ku ijambo asoma bwa nyuma. Ugomba guhagarika umunyeshuri nyuma y'iminota 3, ukamubwira akarekeraho gusoma. Hanyuma ukabara gusa amagambo umunyeshuri yasomye mu munota wa mbere kugeza aho washyize ka kamenyetso gafunga. Ayo magambo niyo azagufasha gusuzuma urugero rw'umunyeshuri rwo gusoma adategwa. Noneho mu gihe cy'isuzuma ryo kumva umwandiko, mwarimu ukura wa mwandiko imbere y'umunyeshuri, maze ukamubaza ibibazo kuri uwo mwandiko. Umubaza gusa ibibazo by'aho yasomye, ntabwo wirirwa umubaza ibibazo by'aho atigeze asoma muri ya minota 3 yagombaga kumara asoma. Mu kumva umwandiko rero hakoreshwa inkuru yakoreshejwe mu gusoma udategwa. Iyo umunyeshuri arangije gusoma inkuru, umusaba gusubiza ibibazo bijyanye n'inkuru, umusomera ikibazo kimwe kimwe. Umwaka urupapuro rwanditseho inkuru mbere y'uko umubaza ibibazo. Hanyuma ukamubaza gusa aho yagarukiye asoma. Niba yasomye umurongo wa mbere, mubaze gusa ikibazo kijyanye n'ibyo yasomye mu murongo wa mbere. Niba yasomye inkuru yose, mubaze ibibazo 5 byose byabajijwe ku nkuru.
hanyuma mwarimu urabara ibibazo byose yasubije neza. Umunyeshuri ashobora gusubiza ikibazo neza ariko ugasanga kitari mu bisubizo wari wateganyije ku rupapuro rwawe rw'ibisubizo. Aho ngaho nabwo ugomba kugikosora nk'aho ari cyo. Mu gutanga isuzuma rero, mwarimu ugomba gushimira umunyeshuri nyuma y'isuzuma ryo gusoma. Ubu ngubu ni uburyo bwiza kandi bwo gushyirwamo imbaraga kugira ngo umunyeshuri afate imyigire nk'inshingano ye. Gushimira umunyeshuri bishobora gukorwa mu buryo butandukanye. Icya mbere, ushobora kumushimira umuhate yagize utitaye ku manota yabonye. Icya kabiri, ushobora kumusaba gutekereza ku gikorwa, ukavuga uti wenda iki gikorwa wakibonye ute, ni ibihe byari byoroshye, ni ibihe byari bikomeye, ugiye gukora iki nyuma y'iri suzuma. Nanone ushobora kumugira inama ku buryo nyuma y'isuzuma azumva yishimye ndetse bikamufasha gukora cyane ngo amenye gusoma neza birushijeho. Umunyeshuri rero mushimire mbere y'uko asubira mu ishuri ngo uhamagare umukurikira. Mu gutanga isuzuma hari n'amabwiriza yo gutanga icyandikwa. Mu isuzuma, icyandikwa gihabwa abanyeshuri icyarimwe mu ishuri bakandika mu makaye yabo cyangwa se ku mpapuro. Umwarimu rero asoma ijambo inshuro ebyiri, abanyeshuri nabo bakabona kuryandika. Umwarimu akosora buri jambo abanyeshuri banditse mu ikayi cyangwa se ku rupapuro, maze agakora igiteranyo cy'amagambo yanditse neza. Noneho rero muri aka kanya nimuhagarike video, abarimu mwese mwungurana ibitekerezo ku bibazo ngiye gusoma bijyanye n'intambwe ya kabiri. Ikibazo cya mbere, ni hehe uzakorera isuzuma kuri buri munyeshuri ugamije gusuzuma ubushobozi bwo gusoma udategwa? Ikibazo cya kabiri, ni gute wakora ku buryo umunyeshuri urimo gukora isuzuma ryo gusoma atarangaza abandi banyeshuri? Ikibazo cya gatatu, ni gute wakora ku buryo isuzuma ritangwa neza? Ikibazo cya kane, ni gute wakoresha isuzuma ku banyeshuri bose? Ikibazo cya gatanu, ese wemerewe gushimira abanyeshuri ako kanya nyuma y'isuzuma? Niba ari byo, ni icyo ubwira abanyeshuri? Aha niho video ya kabiri irangirira. Nk'uko twabibonye kw'iri somo ryacu ku mabwiriza yo gutanga isuzuma rinoza imyigire n'imyigishirize ry'Ikinyarwanda mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza ririmo ibice bitatu, urashishikarizwa kuba wararebye video ya mbere hanyuma ukazanakomeza ukareba video ya gatatu kugira ngo ugire ubumenyi bwuzuye kuri iyi ngingo. Video ya mbere yibandaga ku gusobanura isuzuma rinoza imyigire n'imyigishirize muri rusange. Video ya gatatu yo igaruka ku gice cya gatatu kibanda ku gukusanya no kungurana ibitekerezo ku byavuye mu isuzuma, gukora gahunda y'ibikorwa bigamije kunoza imyigire no gushyira mu bikorwa gahunda y'ibikorwa bigamije kunoza imyigire.